Oh yes, natwe ngiye kuguha ikaze udahwema gukurikirana ibiganiro bicanga hakuna cyo TV show uragaciro cyane niba waramaze gukora subscribe niba utarayikora kora subscribe kugira tubana gatanu kandi ibiganiro byiza ndetse n'amakuru meza acanga kandi izewe kuna cyo TV show naho ngakamenyetso kumutuku wundi cyo dukomeza twirire show turi kumwe mu makuru meza n'undi tuba abari update n'undi tuya kugezaho ndetse ako kanya ndakusaba rero n'ubundi nawe rwose niba waba usanzwe gukurikirana ibiganiro byacu ariko ukaba utarakora subscribe ukora subscribe n'ubundi tujye dukomezanya n'izi breaking news amakuru mashya kandi abayizewe kugira ngo nawe ntugahweme kubakora n'ubundi subscribe kugira ngo n'ubundi ujye uryoherwa n'amakuru meza acangaha kuri ubu ngubu rero tujye kuganira ku bintu bivuga ese koko igoma ya 23 yahateye ese koko FDC ishaka kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda ese kuko abasirikare b'u Rwanda kuko barangaha i Rubavu ni ibintu rero bikomeza kugenda bijijisha abantu benshi kuja gusakura ubu ngubu kikugusobanura ndetse n'ukuntu ibintu bimeze ndetse n'uko rwose u Rwanda ruramutse rutewe n'uburyo rwarwigwanaho n'uburyo rumaze kwitegura uru rugamba ndetse nk'ubwire n'uburyo ki kigihugu cya Congo cyamaze kwitegura uru rugamba ibi byose tujye kubirebera mwe angaha ku Nasho TV shokora subscribe kugira ngo tujye dukomezanya waramaze gushyira itafari ryawe angaha anga rero uri kubona amafoto atatu ku ruhande rw'ibumoso anga ari ifoto imwe buri foto ndagenda ngusobanura ibyanditse ngo ubwire n'impamvu iri hano yes niba warangije gukora subscribe kuri ubu ngubu nakubwira ko anga iguma abasirikare ba FRDC ndetse bifashe bari kumwe n'aba Monisco bamaze kugira anga iguma kuko nk'uko biri kugenda biravugwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye kugira ngo n'ubundi bakomeze umutekano w'iki gihugu cya Congo kugira ngo M23 babure aho imenera kubera ko amatora yegereje ndetse bari kugira ngo aya matora aze kuba n'ubundi nta kintu kibayemo kinambara nubwo yaba ibe iri intambara iri kure ibyo bigakomeza kugenda bishishikariza abasirikare bina kugira ngo babone imbaraga zikomeye cyane n'ubundi ziturutse ku buryo bwa perezida ndetse ku buryo n'ubundi buri musirikare ubu ngubu yemerewe 500,000 buri ku kwezi bijyanye n'uko ari gucunga umutekano ngibutsa kuba amaze kugura n'abasirikare b'abarundi kuri ubu ngubu nabo kubaranga igoma kugira ngo n'ubundi mu gihe igihugu cy'u Rwanda bashatse kugitera bashobora kugitera byoroshye ndetse bafite n'abasirikare b'abacanjuro bikumvikana ko rwose nyamara nubwo bibwira ibi ngibi birumvikana n'igihugu cy'u Rwanda ntago kiba kijyamye nubwo kuri ubu ngubu ku foto ya kabiri uri kubona ko abaturage bangaha ku mupaka bari kwigararamya ndetse bashaka kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo ibintu bimeze neza kubera ko umusirikare uri hariya ku mupaka w'u Rwanda ntabwo aborohewe na gato biri kuvugwa ko uramutse uzamutse angaha ku mupaka ukarenza ikirenge cyawe ku butaka bw'u Rwanda ashobora guhita uraswa isasu umutwe niyo mategeko ubu ngubu ahari birumvikane rero impamvu ibi bintu byose biri kuba ni impamvu imwe yonyine abaturage bari kwigararambya hari umudepite umaze gutambuka nonaha ashishikariza abaturage kujya kwigararambya ngaha ku mupaka ndibaza ese umudepite umaze gushikariza abaturage kwigararambya ngaha ku mupaka ngo bafunge uyu mupaka petite barriere azageza iki gihugu cya Congo abakungumani rero nabo navuga ko ari nk'abasazi kubera ko icyo babwiye nicyo bakora bakimara kubabwira ati mugende mwigararambye nabo bahise birukanga batana akazi rero mpamvu ubona nyine nk'abantu bacanganyikiwe nabo bahise batakazi baragenda abatakazi nyine bajya kwigararambya ku mpaka petite barriere ngufungwe nkibaza ikibyo kujya biva mu Rwanda bizacaye umuntu arabashuka ari kubasaba ngo mumutore arabashuka mukora ibi mukora ibi bwenge kabisa yes nyuma yuko n'ubundi ibyo ntabwo twabitinda kuko n'ubayoboye ntavuga kari kameze minsi yashize Antoine Tshisekedi yagereranyije Perezida Paul Kagame na Hitler ibintu byababaje abantu benshi cyane turibaza ese why kubera iki ibintu bishobora kuba ndetse ku buryo byagiraho perezida agereranya perezida we n'umuntu wigeze kubaho ndetse utinyitse kuri iyi si kandi babizi kandi tubizi neza ko igihugu cy'u Rwanda yakigize ubugi ese iyi migambi yo gushaka gutera anga igisenyi byo iragarukira he ku musirikare uranga igisenyi atoroshye maro kwishuka bari kwishuka kabisa mvuga ngo angaha ibyo bakora byose
umutekano wamaze kuba umutekano ndetse bamaze kuba n'ubundi bafatashe inoze bije yo kuba n'ubundi barinda angaha igisenyi kubera ko abasirikare ngo kora bikubwiye ubu ngubu barari ndetse batojwe neza cyane hoherejwe abasirikare bivanzemo abakobwa ndetse n'abagabo kugira ngo n'ubundi babunge bunge umutekano angaha igisenyi kugira ngo n'ubundi uyu mutekano ugende neza nuko byasabye ko n'ubundi bifashisha intwaro zikomeye bestaye angaha ku musozi wahangaha igisenyana n'ubundi haturitsa izi ndege n'undi zo muri Kongo ziba zashatse kwinjira mu butaka bwo mu Rwanda bidazidaho uburenganzira nakubwira ko angaha kuri ubu ngubu hiyongeweho n'izindi intwaro zishobora guhagarika ibisasu mu gihe biramutse birashwe bishobora kuba n'undi byazimwa nibyo mu Rwanda ibyo bintu byose ni ibintu byakomeje kugenda byongera angaha kugira ngo n'ubundi bakomeze barinde aka karere karavuze ngo baramutse bashatse kuba barwanya igihugu cy'u Rwanda nakubwiza mukuri ko iyi goma yose ishobora kuba yaba umuyonga kubera ko bisa nkaho byamaze gufata intera yo kuba n'ubundi bafata umwanzuro wo kuba n'ubundi barinda iki gihugu kubera ko kabisa umwanzi arashaka kukinjirira uko ashaka kose kubera ko kisekidi kuva yagereranya aya magambo ibitero bimaze kuba ibitero kuva yagereranya ngo umupaka burabizi imbere nyine bashatse kuba bawimura ibyo biraza gusubikwa gusa kuba yagereranya perezida Paul Kagame ndetse akamugereranya na Hitler ibitero ni nkaho yahaye abasirikare be courage yo kumva ko nawe abikeneye niyo mpamvu rero kumva ngo umusirikare yateje ikibazo anga ku mupaka ndetse n'ubucyo yakora cyose abashyigikiwe n'ubuyobozi bumuyobora niyo mpamvu rero amakosa yose ya gisirikare bari gukora bari gusanga bashyigikiwe na perezida wabo niyo mpamvu rero kubwira ngo aka karere ka Rubavu gafite ibibazo bikomeye cyane kubera ko ubwako abantu uko nyine gafite abasirikare kabisa batojwe neza nk'abasirikare babarinda ku mupaka naho ubundi ubu ngubu abasirikare bangaba bararangije kwinjira tayari abarageze inaha ndetse bagateza ibibazo bikomeye cyane kubera ko isanisa wumva ngo barakubitanye wumva barakubitanye ibyo rero bikakomeza kugenda bishishikariza abantu ndetse kumva ko kabisa umutekano ari mucyo ariko nakubwira ko Perezida Paul Kagame yavuze ko kuba nakomeza kunyumugeranya na Hitler abo nk'aba ari abatazi ubuyobozi bwe cyase anayoboye ndetse n'uburyo abanye n'amahanga kubwira ko rero mu gihe waba ugifite ibitekerezo bimeze kuriya kandi uyoboye igihugu ko iyo myitwarire atari umuyobozi uyoboye igihugu kujyo wagereranya perezida mugenzi wawe ugasezeranya abaturage ko uzamwica kandi ngo urukiyamamaze umuturage nawe gutoye yaba n'ubundi nawe vision yaba ari kujya musinzi ngo ni iyi yakabasezeranyije ibintu byiza byo kuba byo kubakira wenda nk'amazu urabizi na ni inzu z'ibiti amazu meza ibiki ariko bitekerezo nyine naho ngaho bigeze Yesu akoze cyane kubona natwe kura subscribe angaha kuna Yo TV show nakubwira ko rwose mu gihe iki gihugu kiramutse kigararambije gushaka itoro Rwanda ni sasa umutwe ngo kora nozo mbikubwira kubera ko abasirikare baranga bamaze gufata umwanzuro kubona ubundi barinda iki gihugu cy'u Rwanda kora subscribe nango akamenyetso ko mutuku tujye twibanira gatanu kandi ibiganiro byiza ndetse n'amakuru meza abagizewe wakoze cyane ciao ciao.